Buriya wowe bwemerewe kwanga miliyoni 5 mukurikije iki? Cyane ko n'ikawa mwanze kuzishyiramo. Mbese ubundi nimba umusaza abyemeye ko ari we nyir'isambu, reka mubwire rero Rwatangabo. Ahubwo umusaza kubera yabyemeye, nawe nimba ubyemera tubwira tuzane ikayi twandike dusinye. Ngende tayari. Action. Ntabwo ari bwinshi nawe. Muvugisha ariko wa mukobwa we, manze nkugire inama. Muri miliyoni 5 turamwoherezamo miliyoni 2, dusigarane miliyoni 3. Mama, nawe ntabwo mwizeye koko umuntu wajyana no gusura akaguha inzoga utari warigeze unywa mu buzima? Urabona mbarimo mbazi nta kibazo cy'amafaranga afite. Noneho urabizi kuko n'aya sambu ya mbere twagurishije twayamuhaye. Rero reka tube tumuhaye make natwe dusigarane ariya, tuzayifashisha natwe tugezeyo. Nciyemo. Alo. Bite se? Amakuru se chérie? Fresh, nari nkukumbuye sana. Ariko rero uno munsi ndabona urimo kubura cyane. Ntabwo nzi ibintu ujyamo, sinzi nta kazi se gatuma wibagirwa umukunzi. Ariko nawe rwose akazi nawe ugashyira imbere kurusha abantu koko. Aha ndumva sinzi ikibazo rero, ariko gusa wimbaza iby'amafaranga kuko amafaranga yo kugurisha bwo mva biri hafi aha ngaha. Nyabona ngo nzakohereza kuri telefone. Nyine ntarebe kuzayohereza kuri telefone, ariko no kukubona amaso ndumva nkibikeneye kuko ndagukumbuye pe. Okay, ntarebe nyine ubwo reka ntegereze, ariko sawa, sinzi urukumbuzi mfite ni rwinshi kabisa. Sawa, bizu mwe. Umuntu uri kumbwira ngo nzamwohereze amafaranga kuri telefone. Ese n'aya mbere naramuhaye, ariko rero ntabwo nzamwohereza yose nindamuka nyabonye. Ariko nako ngombe nzayohereza undi mwana tujye, kuko n'umucanga kuva muri iki cyaro nkakivamo kimeze nabi. Puh. Mama, ako kantu ahubwo ni hano mugani amafaranga menshi mfite niyo menshi, kuko ntabwo byakunda yuko tuyamuha yose. Nta kibazo, turamuha aya ngaya miliyoni, izindi turazisigana tutazabura ikibazo. Hano reka ndamuhamagare twumvikane. Bite se chérie? Umva, nkufitiye amakuru ashyushye, ariko uramanza unyishyura kugira ngo nyambe. Ariko nawe ntabwo wanze no kunyambira ngo nawe bizi koko. Hehe, ikibazo cyawe rero ni amafaranga, manza amafaranga yawe ushyize imbere mu bihe byose. Nta kibazo, reka ndakubwire. Aya mafaranga nyine yabonetse, ikizima se, okay. Gusa nyine baba baduhaye miliyoni 2. Tuyohereze. Ubwo nyine nta kibazo, turayoherereza kuri mobile money. Yego. Sawa, reka tuyohereze. Ubwo nyine nawe ngomba gutegura ukuntu tugomba kuza. Yego, uzaza kudufata ejo n'imodoka. Wajyaga kubeshya imodoka. Yego rata. Nyine ubwo ngubwo tugiye kwitegura dukore ibintu byose, ubwo nyine turagutegereje ejo mu gitondo. Yego, sawa. Mubwira abantu. Banguke cyane, sawa bizu. Intara se, ariko se wa mugabo we wazanye ibishyimbo na kandi isoni ufite. Umibiryo niyo mpamvu mugira impuhwe, ariko ubundi byihorere. Sha Simba, ni sikuriya si ukwezi, dore reba hejuru hariya hariya. Aha wabareze ntiyakaraga. Ziriya ni intara zawe. Intara zaka. Aha. Aha, gusa ubundi sinari nabishyizeho koko. Koko batangiye no kubahukana, papa arambabaje rwose. Gusa mwana wako ndeba izo modoka ntazo ndi Urumva kari bwo n'ubundi tukihagera, urabona aka kanya haba hageze. Nta moto, nta n'imodoka, nta n'ipikipiki iri guca hano ubu, kandi ubu wasanga yanatubeshye. Ariko se uyu muhanda wacu w'igiturage urawuyobewe? Reba n'ubundi hagiye n'amasaha 3 ashobora gushira nta n'igare yahaciye. None nkanswe umuntu ugiye kuva za Kigali, umuntu ugiye kuva za Kigali ntabwo uzi ukuntu ari kure. Ariko se wa mungani n'ibibuye byo mu muhanda bigenda imodoka yitimbaguramo, reka tube dutegereje. Kumuhamagara bwa mbere n'ubwa nyuma, kuko ndabona n'ubundi igihe twamutegereje ndabona bugiye kwira rwose. Ubu se twaba tugitegereje iki? Aha nta kundi nyine, ariko se ubu turagera mu maso ya Isimbi? None se ko atanteye ubwoba, umuntu unteye ubwoba ko ari Isimbi, noneho turagera mu maso ye tuvuga. Nyine ngiye guhamagara bwa mbere n'ubwa nyuma ndeba. Hamagara, nta kibazo. Nzanye hamagara numva rwose. Mama, ngo ni kompozi. None si turabigenza dute? Ariko mwana koko mbega mbarimo mbazi ukuntu ari umuhungu mubi, ukuntu nabonaga ari umusirimu. Ese ko ariko twamwohereje ebyiri tugasigarana eshatu, ubu iyo tuyamuha yose byari kugenda gute? Uzi ko n'aya mbere yayariye y'umugabo wawe? Mama, ntabwo uzi ubwo buhungu mfite buri guhera mu gatsitsino, none ndumva n'umusatsi ugiye kumva ku mutwe. Icyo kaga dutegereze tuyeho kariya kari kuza yuko yaba arimo. Nyagasani, ndabona ari moto yonyine ije. Gusa ubu ngubu birashoboka, ndabona nayo yigendeye. Ubu se turabigenza gute none? Aha umwana umuhana avayo koko, ntumuhana ajyayo. Ubundi ibyo ko nzi ko byari byo mu bana batoya, byageze mu bantu bakuru ubu. Umvira mama, nawe nibabarijwe n'amafaranga yanjye amaze kugenda, nange urasana iby'imigani.